Inkuru yacu rero mu gice cyatambutse twasize Logan arimo aganira na mama we amubwira ati hari umwari nkunda yewe numva mukumbuye nagerageje kumwikuramo nagerageje kureba ko namureka ariko byarananiye ese wanyemerera mwanyemerera nkajya kumureba numva nshaka kugaruka nkareba ese koko aracyahari cyangwa ntawe ugihari. Inkuru yacu reka tuyitangirire kuri Logan ndetse na mama we n'ubundi. Mama aravuga ati none se mwana wanjye nuramuka ugiye uzagaruka? Logan ati mama urabizi ndi kwiga kandi ndabura gato ngo nsoze ndetse ibintu ndi kwiga ni ingirakamaro rero ngomba kugenda nkajya kureba niba Crane yakiriho ningira ihirwe ngasanga akiriho yewe ngasanga atarabona n'undi nkagira amahirwe nkamubona nzaza nkomeze amasomo yanjye ntuje ariko uyu munsi ndiga nkumva ntibijyamo mama uzi ko nsigaye ndyama no gutekereza nkumva nta kindi kintu kindi mu ntekerezo uretse Crane ya wenyine ndaryama nkarota ibihe byiza nagengerana nawe gusa rimwe na rimwe nkanarota mbona ari kure yanjye kandi sinifuza ko uriya mukobwa azigera ajya kure yanjye niwe mwari wenyine numva nkunda kandi nanjye nkamukunda twakundanye kuva tukiri bato mama sinshaka guhomba urukundo rw'ubuzima bwanjye. Mama ati uwo mwari mumaranye igihe kingana ikira? Atambwira ati mama uribuka ubwo nabaga mbabaye mukiza kumfata mu Rwanda mukabona nabuze amahoro nari nabuze amahitamo nibaza ese koko ngende naribazaga ese koko musige numvaga nabareka mukagenda nkareka kumusiga wenyine ariko kuko azi gushyira mu gaciro yarambwiye ngo jyana n'umuryango wawe ntabwo yigeze yikunda ariko hari ijambo yambwiye nanjye ubwanjye nshidikanyaho niwe wenyine wari nsubiza mama nkeneye kumenya niba koko yarakomeje. Mama ati nirihe jambo se yakubwiye rituma ushidikanya wumva ushaka ko ari wowe wenyine uri gusubiza mwana wawe? Undi ati mama ntabwo ari ngombwa ko ndi kubwira kuko no kurivuga bintera ubwoba n'igihunga mba mfite ubwoba ko byaba ari byo rimwe na rimwe nkavuga nti uwamanga azasanga atari ukuri yararimo yikinira. Mama ati se mwana wa hari ikintu wampisha? Undi ati ntacyo mama ariko iri jambo ryose ndi kubwira. Mama Logan ati mwana wanjye ntuntere guhangayika mbwiza ukuri nirihe jambo yakubwiye? Kabwira mama akambwira ati mami umunsi wa nyuma ubwo mperukana na Crane nagiye kumusezera mbere yuko dutandukana yarambwiye ngo ntiyigeze ankunda arambwira ngo amfata nka musaza we mu myaka yose twamaranye arambwira ngo genda ujyane n'ababyeyi bawe njye nzakomeza kuzirikana neza wangiriye ariko wimfata nkaho ndi girlfriend wawe njye ndasanzwe kuri wowe njye ngufata nk'umuntu usanzwe rero wikomeza kumva ko njye nawe turi couple wikomeza kumva ko njye nawe turi abakunzi. Iteka ayo magambo mpora nyatekerezaho nkibaza niba kuko yarakomeje nangwa se yararimo aratebya bikanshobera niwe wenyine wabasha kunsubiza iki kibazo nta wundi uretse ubwe. Mama nawe ntiwakinsubiza kuko ugiye kunsubiza washyiramo amarangamutima yawe ndetse sinshaka ko tunabiganiraho kuko
washyiramo amarangamutima ya kibyeyi ukansubiza ibyo nshaka kumva, kandi ndashaka ko nyir'ubwite Kenya we ubwe ku giti cye azongera akakoza akanwa ke akambwira ngo Rogani, nibyo koko sinigeze ngukunda, nibwo nzemera ko uriya mukobwa atigeze ankunda, ni nabwo nzemera ko namwibeshyeho. Rimwe na rimwe umutima urambwira ati ahari waba waramwibeshyeho, undi ukambwira ati sigaho, waba wihuse kumutegekanyaho. Oya reka wimushidikanyaho, kuko niwe muntu wa mbere uzi kumenya. Mama arabyumva, uretse rero mwana wanjye ntabwo nakomeza kugenda, ariko uziyiteho. Ikindi mwana wanjye, genda uwo mukobwa agihari ugasanga ko ataragukunda nk'uko ubyifuza, ntuzamusige uzamuzane. Ntuzongere gukora ikosa ryo kumusiga, ntuzongere gukora ikosa ryo kujya kure ye, ntuzongere gusiga urukundo rw'ubuzima bwawe. Mwana wanjye genda uwo mukobwa, agenda umushake, genda umushake, kandi numubona ntuzazuyaze, uzamuzane hano. Ndagusezeranya njye na papa wawe ndetse n'abavandimwe bawe tuzagukundira umugore rwose, kandi turi tayari no kubashyingira ndetse tuzanabashyigikira. Rogana ahita ahobera mama we akavuga ati mama urakoze cyane, nari mfite ubwoba ko utari bubyemere, nari nzi ko ushobora kubyanga, nari nzi ko uri bumbwire ngo oya ibagirwa, ariko urakoze kunshyigikira. Mama ati mwana wanjye, ikintu icyo ari cyo cyose kibaho kuri iyi si, niyo byansaba gutanga ibyo ntunze nanga ubuzima bwanjye, ariko nakora kikakunezeza, kigatuma uhora umwenyura, kigatuma uhora useka, icyo nzagikora. Sinzigera nzuyaza, sinzigera ndeka n'iri na rimwe kugikora. Mwana wanjye, kandi ntugire ikibazo, ibyo usabwa byose, yaba mu matike byose, njyewe mama wawe nzabyitaho. Ntugire ikibazo cy'amafaranga, ndaguha amafaranga ahagije, ugende ushaka urukundo rw'ubuzima bwawe. Tuve kuri Rogani twigarukire kwa muganga, aho Debora aba arwariye. Gloria rero arahagera agasanga n'ubundi Kari niwe uhari. Kari aramuramutsa akamubwira ati ntabwo nari nzi ko uri buze, numva gutari buze, nyuma y'ibyo mukuru wawe yagukoreye, nyuma y'inkuru wamubwiye, ntabwo nari nzi ko uri buze. Ese ubundi umeze ute? Ndabona unakuriwe. Nora cyane ndakuriwe, isaha n'isaha nabyara, ndayangira kuze, cyane winyibutsa hahise hanjye, ndasa n'umaze kwiyakira, ndasa n'umaze kwibagirwa. Namaze kwibagirwa, nibagiwe mwana, ndetse sinshaka gutekereza ko gutandukana kwanjye n'umugabo wanjye byose ari amakosa y'umugabo wanjye. Iyo nza kuba nkibitekereza, kuba turi ko nawe umugabo wawe uramuzi. Ese aho ni waba warahubutse mu gufata imyanzuro yo gutandukana n'umugabo wawe? Uko byaba bimeze kose, ibintu Brian yakoze ntabwo ari byiza. Niyo naba narahubutse, yakoze amakosa, agomba kubihanirwa.
Karate ariko waramuhannye bihagije pe. Niba ari ukumuhana waramuhannye, ibaze yuko Brian ashobora kubona ese ubundi mbwira. Kugezana n'izi saha, Brian yaba atazi ko unatwite. Gloria ati Karwe, nta kintu n'ikintu na kimwe Brian azi. Yewe nta nubwo ashobora no kubaza ahantu ndi. Dayini zanjye zose narazivunaguye. Nabonye ko nguhamagara nkubwira ibyanjye. Nakoresheje layini nshya. Undi ati yego. Iyo layini rero ni wowe wenyine uyifite. Yewe na data umbyara ntago azi aho mperereye. N'umugabo wanjye nazi ahantu mba. Uretse umukozi wanjye Bon kandi nawe mufata nk'umuvandimwe. Naho nta wundi n'uyu n'umwe uzi ahantu ntuye. Haba atari ko wafashe imyanzuro ikarishye mukobwa. Nshingwa n'izamba. Niba muze kugera hano aho mukuru wawe ari, byibura fata iya mbere ubwire umugabo wawe ko utwite. Umwana utwite afite uburenganzira bwo kuzamenya se, kabone niyo mutagarukana. Ariko uyu mwana ni uwo Brian, ntabwo azareka kwitwa se. Yewe no mu mategeko aracyari umugabo wawe. So wikirengagiza ukuri guhari, ukomeze uyoborwe n'umujinya n'uburakari. Yego wenda ntabwo mbizi, sinzi wenda story yose uko imeze, kuko niwe wayimbwiye. Numvise uruhande rwawe ariko sinigeze numva urwa Brian. Ariko ahari wakabaye waramuteze amatwi ukamenya impamvu yabimuteye. Ese aho ntiwasanga nawe warabigizemo uruhare? Gloria ati Karwe, nta na rimwe nigeze ntuma umugabo wanjye yifuza. Sintekereza ko hari ikintu n'iki na kimwe yamburanye. Ahubwo koko babivuze ukuri, abagabo bari mu mirari nta rukundo bagira, ntabwo badukunda baba batubeshya. Nitwe tubakunda bonyine. Twebwe twenyine nitwe tubasha kubakunda, ariko bo ntabwo bajya badukunda. Kareti Gloria, aho nawe uribeshye. Bitagutangaza umugabo wawe agukunda cyane kuruta byose afite muri iyi si. Mpora nshima Imana kubwe. Ntekereza ko nta muntu uzigera uzanga nkunda nk'uko umugabo wanjye ankunda. Nkarya byiza, mfite imfura yanjye Lia. Ibyo byose bimu umunezero, ariko nta na kimwe kijya kima umunezero nk'umugabo wanjye Lawundi. Nutekereza neza uraza gusanga umugabo wawe anagufitiye urukundo wubwo utakekaga. Ese nkubaze mwana wa mama, aho Brian yize ni hari abakobwa? Undi ati yego bari bahari. None se aho yabaga muri ibyo bihugu by'amahanga nta bandi bari bariyo, nangwa se nta bandi bakobwa bari bariyo yashoboraga no kuba yakunda? Gloria ati yego bari bahari. None se akigera mu Rwanda nta bari bahuye? Undi ati yego abakobwa yahuye nabo benshi cyane. Gloria ati ariko sindamenya ikintu ushaka kuvugana none. Kugeza ubu sindamenya impamvu uri kumbaza ibi bibazo. Abi utuzi impamvu ndi kukubaza? Nagira ngo nkumenyishe ndetse nanakumvishe. Niba utari ubizi noneho wongere ubyumve kandi ubyizere. Yiganye na benshi, yakoranye na benshi, yahuye na benshi, ariko muri abo benshi ntabwo yigeze abakunda, ntiyigeze abahitamo, ntiyigeze asezerana nabo
ngo bazabe umugore n'umugabo, yahisemo wowe Gloria. Icyo ni ikimenyetso cya mbere kikwereka ko mu magana y'abari bari ku isi, mu mamiliyoni n'amamiliyari y'abakobwa bariho, yahisemo wowe. Mu maso igihumbi yakurebaga, irya Brian niryo wahisemo, kuko ahari wabonaga ari kureba bitandukanye n'andi yose. Mu magana y'abasore baguteretaga, wahisemo Brian. Ni ikimenyetso cy'uko wamukundaga nawe akaba agukunda. Kuba rero yaraguhisemo aciye ku mamiliyari y'abakobwa, akemera agakunda wowe, nuko yahamanyaga n'umutima we ko nta wundi wakuruta. Ahari sinzi inkuru nuko byagenze, ariko ntekereza ko umugabo wawe, muri iyi nkuru yawe n'umugabo wawe na mukuru wawe, wowe n'umugabo wawe mushobora kuba muri abaziranenge, mushobora kuba nta kosa mufite, ahubwo byose ari ukubera mukuru wawe. Ese Glory, kano kanya wibagiwe Deborah? Uramwibagiwe koko? Ese ngutere story. Njyewe ubwo mperuka kubonana na Deborah vis-a-vis, ndi kumubaza niba koko umwana imfura ye yaba ari uwa Medina ngo ari uwa Clevis. Uzi amagambo yambwiye, Gloria tugize ngo iki? Kandi se Clevis na Medi baje bate? Kreni yase wabije mate? Kuva ryari Kreni asigaye afite bapapa babiri bashidikanywa hoze? Ndati mukuru wawe niwe wagize uruhare muri uko gutuma abantu bose bashidikanya. Ubwe yibwiriye uwahoze ari umugabo wowe Clevis, aramubwira ati njyewe umwana twabyaranye, uzi ko ari wowe twamubyaranye, ariko umwana ni uwa Medi. Clevis mu gushaka kumenya ukuri yaramumagaye, arambwira ngo nimuhuze na Medi basa mubaze. Njyewe ubwanjye nihuriye na Deborah, maze iminsi mushaka naramubuze. Ndamubaza mbwiza ukuri hagati ya Clevis ndetse na Medi, papa w'umwana ninde? Ubwe yanyibwiriye ko ari Medi. Gloria ati ntibishoboka. Kreniye yaba ari uwa Medi? Karati nanjye simbizi. Gusa nyine njye numva ngo nyina w'umwana niwe umenya se. None niba mukuru wawe uvuga ko umwana ari uwa Medi se, njye ndinde wo kubihakana? Ubwo duherukana rero, nanjye yarambwiye ngo, nyine naramubwiye se wigize iki? Ndi kumubaza ariko mbwira ngo abagabo bose nabi. Ibaze sha, uzi ko yambwiye ngo nicaye umugabo wanjye ngampaye ukwezi kumwe nawe akaba amutwaye, ngo kandi sinzababara. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo umugabo wawe ashobora kuba arengana. Ahubwo Deborah sinzi ikintu cyamuteye, niba Sitani yaramwaritsemo, niba yarasaze ntitubimenye, niba hari ikindi kintu kimugendaho, nanjye ntabwo mbizi. Niyo mpamvu usanga njyewe ubwanjye mufitiye n'impuhwe, mba mbona afite ikibazo, umenya ahari afite ihungabana, akaba ari byo bimutera gukora amabi yose aba arimo. Njye nubwo yambwiye ngo azatwara umugabo wanjye, niyo nasanga baryamanye, Glory, nacaho nkagenda, kuko natekereza ko bombi bafite ikibazo, nta nubwo nabarakarira, ahubwo nakibaza ni ibihe bisazi byabateye, kuko mukuru wawe ushobora kuba afite ikibazo. Iyo nza kuba mfite umujinya n'uburakari bw'ibyo Deborah yakoze, ntabwo nakabaye ndi hano murwaje.
nakabaye ndi mu kazi kanjye, nakabaye ndi mu rugo ndi kwita kuri Ria ndetse na Clenia. Ubwo rero iratugize Clenia, uretse Clenia biwawe Karato ya Clenia ndi kuvuga tandukanye n'umwana wa Debora, kuko njye uwo mvuga ahahuriye namwe. Uwo mvuga n'umwana w'imfubyi utagira umubyeyi n'umwe, rero ntago ari uwo nguwo, kandi abantu bitiranwa amazina, so ntago rero ndi kuvuga Clenia wanjye. Rero ati wari unkanze, ahita ambwira ati ariko ubundi tukiri aho mbwira ubundi amezi atera uwo mukuru wanjye amezi atera ko numva wari uri kumpuruza cyane, wanambwiye untera ubwoba. Ndati Gloria, mukuru wawe ubuzima bwe buri habi, ari hagati y'ubuzima n'urupfu, kandi byose birangana. Amahirwe menshi nuko adashobora kutarokoka, kurokoka kwe bikubiye gake, aracyari muri koma, yewe sinzi ngazana kanguka ryari. Abaganga bakora uko bashoboye buri munsi ngo barebe ko byibura icyizere cy'ubuzima cyagaruka kuri we, ahari wenda akongererwa amahirwe yo kuba yabaho. Ariko buri munsi barera bakabona nta gihinduka. Rore ati ndumva mfite ubwoba, ndumva ntangiye gutinya. Atangira gutitira, Harry arabibona akamubwira ati umva, relax, tuza, mukuru wawe araza kumera neza, wiki stressa, dore uratwite, bitaza kugira ingaruka ku mwana utwite. Kubera ubwoba n'igihunga, Gloria ahita atangira kuribwa, ariko kubw'amahirwe baba bari kwa muganga, abaganga bagahita bamutwara. Mu kumutwara rero, muganga umwe ahita agaruka akareba Kare, akamubwira ati sindi shuwa neza, ariko nkurikije n'ibimenyetso afite ashobora kuba agiye kubyara. Niba bishoboka mutegure ibyibanze. Kare nta kindi kintu akora, ahita ahamagara umugabo we Raoul akamubwira ati be, ihute hano kwa muganga, uze unsigarireho, nihute njye mu isoko, yewe ndebe ko nabona ibyibanze byafasha Gloria. Raoul ati se Gloria bigenze bite? Undi ati yewe nyaruka, ibindi uraza kuba ubimenya. Tuve kwa muganga twigarukire kuri Logan amaze kugera mu Rwanda. Agaruka hamwe Clenia yari atuye ndetse naho yari atuye. Arahagera agasanga ahantu Clenia yabaga yewe habaye amatongo, nta kintu n'iki na kimwe gihari, ibintu byose byarasenyutse, hameze n'ibyatsi. Muri watangira kwibaza, kavuga ati niki cyabaye, ese niki kijya mbere? Arahagarara akitegereza, akajya mu baturanyi kugira ngo byibura arebe ko yabaza icyabaye, abaze niba base Clenia yaba yarimutse nangwa se ari aho hafi, yumve ko hari uwamubwira amakuru ye.
ajya mu baturanyi hafi aho akabaza, arababwira ati mwamfasha kumenya ahantu Kireniya yagiye? Abaturanyi ati Kireniya, wa mwuzukuru wa mukecuru wari utuye aha haruguru? Logan ati yego niwe ndi kuvuga. Abandi ati hashize imyaka myinshi uwo mwana w'umukobwa tutamubona, yewe twagiye tunamushakisha ariko twaramubuze, n'ubuyobozi bwaragerageje ariko yarabuze. Uriya mwana w'umukobwa yagiye agerageza kwiyambura ubuzima inshuro nyinshi, yagerageje kwiyahura kenshi gashoboka. Ntekereza ko rero ashobora kuba atakiriho. Uriya mwana yarababaje, yageze aho kwiga birahagarara kubera kubura ubushobozi. Ntiyari afite umufasha. Ikindi kandi uriya mwana w'umukobwa byabaga bigoye kumenya icyo atekereza. Twe twamaze no kumwibagirwa, ntawe ukiriho. Uko igihe cyaje no kugera, haboneka abaterankunga bari gushaka abana barihirira. Icyo gihe ubuyobozi bwaje kumushaka, yewe bashakiye na buri hamwe ariko ntabwo bigeze bamubona. Kuva icyo gihe rero nta muntu uzi amakuru y'uwo mwana w'umukobwa. Logan ahita asezera akababwira ngo murakoze. Agenda afite ubwoba n'igihunga mu mutima, ari kwibaza akavuga ati mana ndakwinginze, ibintu bambwiye ntibiba ari ukuri, ahubwo bize kuba ari ibinyoma. Arimo agenda mu muhanda, imbere ye haturuka imodoka, akabona mbere ye mu guturuka imodoka, mu kubona ajya kubona akabona iparitse imbere ye, akabona havuyemo umukobwa mwiza mwiza rwose, kandi mwiza rwose. Aramwitegereza akabona arasa n'umuzi ariko ntamwibuke. Undi araza akamuhobera akabwira ati Logan, wow, ubwiza bwawe bwari kubi, ndabona warabaye ni bogari. Oh, ko wabaye mwiza kurushaho. Logan ati nawe ndabona usa neza, ahubwo se ko mbona ari wowe mwiza. Ati gusa ndabona ntari kukwibuka neza, none se twahuriye imahanga, nkuzi hano mu Rwanda nabo nkuzi hehe? Undi ati ntabwo uri kunyibuka? Logan ni njyewe Jesse. Logan ati oh, ati rega nawe hashize igihe kinini kandi nagiye mpura n'ingeri nyinshi, nibazaga niba nkuzi mu Rwanda nangwa se narukubonye hanze. Undi ati rero nzi muri iki gihugu, nzi mu rw'imisozi igihumbi, aho hanze ntago turahahurira. None se bite? Logan ati ni byiza. Jesse tumeze neza? Ati rwose uko ubibona ni ukuri meze neza. Jesse ati none se hano he? Logan ati narinje gushaka umuntu, hari umuntu narinje gushaka. Jesse ati ntumbwire, nizere ko ibyo ntekereje atari byo. Logan ati utekereje ibiki? Ati kandi ubu wabona waje gushaka Kireniya? Ati mana yanjye, uracyamukunda? Logan ati urukundo mukunda naho ruzigera rujya, niwe ndi gushaka. Jesse ahita yigira nk'umuntu ufite agahinda, akamubwira ati Logan, I'm sorry for you. Nukuri I'm so sorry. And I feel you. And I really understand you.
ariko Kireni uri gushaka ntabwo uzongera kumubona. Uwo Kireni uvuga ntawe ukiriho. Kireni natwe ubwacu twaramwibagiwe. Pole sana. Iyo nkuru nta hantu itazwi ko Kireni atakiriho. Yego ntabwo twigeze tumuzika, ntawigeze ubona amayiti ye, ariko amakuru ahari avuga yuko uriya mwana atakiriho. Nagiye numva mu makuru ko yagiye agerageza kwiyahura kenshi. Ntekereza ko umunsi umwe yaba yarabigezeho. Logan ahita abwira Jessie, akambwira ati Jessie, ntabwo nshaka kwizera ibyo binyoma. Sinshaka kwizera ko Kireni atakiriho. Ntabwo nshaka kubyizera. Sinshaka no kubyumva. Ndakwinginze wimbwira ibyo bintu. Ntabwo Kireni yaba atakiriho. Ese yaba yaragiye ate? Gute yaba yaratinyutse kwiyambura ubuzima? Jesse abwira Logan akamubwira ati nyamara ushatse wanyizera kubera ko iyi nkuru ntabwo ari njye njyenyine uyizi. Nushaka uhere ku rugo rwa mbere ugenda ubaza, nta muntu utazi iyo nkuru. So please, ahubwo emera nkube hafi muri iki gihe. Logan, erega nanjye wankunda cyane ko kuva kera nagukundaga, ariko ukandutesha Kireni. Nahoraga nibaza niba nzongera kukubona. Ese ubundi wagiye ute? Sinigeze menya n'igihe wagendeye. Wagiye utanasezeye. Kuki wagiye udasezeye? Kuki wagiye utanavuze? Byibura ngo tumenye naho tuzakubariza. Ugezeyo hindura n'inamba. Namba wari ufite uzikuraho. Logan, urukundo nagukundaga naho rwagiye. Niba Kireni yawe yaragiye, genda hari kugira ngo nkokipe. Logan ahita abwira Jessie, ntugatigabanye iyo mikino. Ndi mu gahinda kuko ntari kubona umukobwa nkunda, urukundo rw'ubuzima bwanjye. Aho uri kunzanaho ibintu by'inkundo? Ntabwo ndumva sindakira n'ibintu muri kumbwira. None uri kumbwira ngo iki? Jessie, ndakwinginze kano kanya mfasha uko umpaye agahe. Kuko ntabwo ndi kwiyumvisha ko umukobwa maze imyaka yose nkunda yaba atakiriho. Kuki Imana yaba yaratumye nkomeza kumukunda kandi atakiriho? Jessie ahita amuyambira, akamubwira ati ndakumva. Agahinda ufite kose ndakumva. Ariko ndahari ku bwawe. Nukenera umuntu ukuba hafi, Jessie ndahari. Nukenera umuntu wo kugutega amatwi, yewe umuntu wo kwishingikirizaho, iteka nzaba mpari ku bwawe. Inkuru yacu reka tuyisubikira aha ngaha. Ese koko Logan azabona Kireni? Naramuka amubuze se azakundana na Jessie ko Jessie n'ubundi amubwiye ko akimukunda? Ese koko Kireni azakomeza kuba umwana wa Midi nangwa Deborah yababeshya umwana akaba ari uwa Clevis? Ese Deborah azava muri koma nangwa azahasiga ubuzima? Igihe se kizagera Kari amenye ko Kireni afite mu rugo rwe ko ari umwana wa Deborah, areke kumufata nk'aho ari umwana udafite ababyeyi. Dusize Gloria agiye kubyara. Ese arabyara iki? Abyara umwana muzima? Byose rero ni mu bice bizakurikira. Inkuru yitwa na Mbabazi Naguha.
njye uyandika kandi nkayibagezaho nitwa Atete.